mu buzima busanzwe twigomwa bimwe kugira ngo tubone ibindi. Gusevinga amafaranga bidusaba kwigomwa, gushora amafaranga bidusaba kwigomwa, kugira ikintu ugeraho cyose bigusaba kwigomwa. Umunyeshuri arigomwa, umuturage usanzwe ubyuka mu gitondo ajya mu murima we arigomwa bya bitotsi kugira ngo azinduke acyure umubyizi we kare. Ibintu byose bidusaba kwigomwa. None se mu by'umwuka byo, mu by'Imana byo bijya bitangaza, kuko rimwe na rimwe ibintu by'Imana dushaka kubibona ntacyo twigomwa. Dushaka gukura mu Mana nta kintu twigomwe. Reka mbabwire, iyo umuntu ayoborwa n'amarangamutima gusa burya aba ari umwana. Abantu bakuru bayoborwa n'ibyemezo n'ingamba n'ikintu biyemeje. Yesu ashimwe cyane. Nanone bagiye kubaha ikaze muri aka kanya ko kuganira ijambo ry'Imana. Reka tubanze dusenge hanyuma dusangire ijambo ry'Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ntabwo tubifata nk'ibyoroheje kuba dufite amahirwe yo kuganira ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni umwuka, kandi no kurisobanukirwa bisaba umwuka. Niyo mpamvu ngusabye kugira ngo umwuka wawe wera adukoreshe, abarivuga ariherekeze mu baryumva, kugira ngo twese hamwe ritugirire umumaro wo gukora ubushake bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Turaza gusoma inkuru, turasoma imirongo mikeya. Turasoma umurongo, turabanza dusome Abafilipi igice cya 2, hanyuma turaza gusoma no mu cya 3, hanyuma tuganire. Abafilipi igice cya 2 umurongo wa 6 haravuga ngo, uwo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana, ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa, ajyana akamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu, yicisha bugufi araganduka, ntiyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba. Amen. Umurongo uratubwira kwisiga ubusa kwa Kristo, ngo nubwo yari afite akamero k'Imana, ntabwo yatekereje ko ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa. Iyo dusomye nanone muri icyo gitabo cy'Abafilipi igice cya 3 duhereye ku murongo wa 7 haravuga ngo, nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase, kugira ngo ndonke Kristo, kandi mboneke ndi muri we, ntafite gukiranuka kwanjye kuva ku mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo, ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera. Yesu ashimwe cyane. Iyo usomye Matayo igice cya 13 harimo inkuru guhera ku murongo wa 44, harimo inkuru ivuga ku bwami bw'Imana. Bakavuga ngo ubwami bw'Imana ngo bumeze nk'izahabu, nk'umuntu wagiye mu murima, ngo uwo murima ukaba warubitsemo izahabu. Noneho ngo umuntu agiye guhinga muri uwo murima, menya yari nk'umukozi ugiye ku bubyizi, yageze yahinze, ngo uko yahingaga agwa kuri ya zahabu, ngo arataha, anabanza ngo arayihisha, amaze kuyibona arayihisha, arongera yirenzaho agataka, arataha, ageze iwe agurisha ibyo yari atunze byose, ngo araza kugura wa murima. Iyo usomye izindi nkuru nyinshi cyane, tubona ukuntu Yesu mu cyubahiro cye cyo mu ijuru yari ameze, yari yambaye ubwiza butarondoreka, yari afite ikuzo ryose n'icyubahiro cyose.
ariko ngo yisiga ubusa aza hano amera nkatwe. Kubera iki? Kugira ngo aturonke twebwe, ku bwacu twebwe, kugira ngo ibyo byose yabitaye ku bwacu twebwe. Uyu munsi ndagira ngo tuganire natwe turebe ngo ko Yesu yataye biriya bintu byose, ririya kuzo ryose, kuriya gusa n'Imana, kariya kamero k'Imana, ko yabitaye ku bwacu twebwe. Uyu munsi tugomba guta iki kubwe? Hari ibintu natwe tugomba kwiyambura, hari ibintu natwe tugomba guta, tugomba gusiga kubwe. Pawulo waratubwira hano ko yatubwiye ko yabisize. Yabwiye Abafilipi, arababwira ngo nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo. Kubw'ubutunzi butagira akagero bwo kumenya Kristo, ngo yemeye gusiga ibindi byose, ngo abasha kubisiga inyuma kugira ngo afate icyo cy'ingenzi ari cyo Kristo. Hari inkuru zimwe tujya dusoma muri Bibiliya zigatangaza, ngewe iyo nzirebye nkazitegereza njya ndeba nka Petero. Petero na Andereya ni abantu b'abarobyi ku mazi, babigize umwuga, bararobye. Igihe kimwe kiza kugera, haza umuntu, Yesu araduka ku nkombe, asanga uwo munsi nta kintu babonye. Arangije bamutiza ubwato, sindi bubitindeho ibyo, ariko arangiza kubabwira ati namwe noneho nimurobe. Barangije baranaroba, bafata amafi menshi. Cyari igitangaza kuri bo no ku bandi bose barebaga. Ntibari bakabona umurobyi uroba ku manywa ngo afate, ariko n'abo barobyi barobye noneho ngo bafata byinshi cyane birenze ibyo bari barigeze gufata mbere. Ariko icyakurikiyeho, Yesu ahita ababwira ngo munkurikire. Bata bya bintu byose bamaze gufata, bata ya mafi yose bamaze gufata. Bene Zebedayo nabo nuko barangije barabita, bakurikira Yesu. Bigomwa ubwo butunzi bw'ako kanya, bigomwa ubwo butunzi, ayo mafi bari bafashe muri uwo mwanya, kubw'ubutunzi butagira akagero bwo kumenya Kristo. Iyo urebye ukareba nk'inkuru y'umuntu nka Matayo, ngo ari mu biro bye hariya, ni umukoresha w'ikoro, ameze neza. Yesu aramusanga aramubwira ati nkurikira. Matayo arazinga ibintu bye byose, afata inzira akurikira Yesu. Uzi ukuntu biri igitwereka? Itwereka ko Matayo ahubwo yahise afata no mu butunzi bwe yari afite, wategura umunsi mukuru, ahamagara abandi bakoresha b'ikoro bagenzi be, arababwira ati nimuze dufite ibirori. Baraza bajya bakora umunsi mukuru, na Yesu aramutumira. Ni nko kubasezeraho ngo ababwira ati ndagiye. Nayo yari yarinjije mbese arayarya kugira ngo akurikire Yesu. Iyo urebye ugera hirya ugasanga Petero ahura n'ikibazo rimwe na rimwe nk'icyo natwe tujya duhura nacyo, kavuga se ubu ngubu nishyizemo ibi bintu byo gukurikira Yesu, byazagenda gute? Ibintu byanjye byose nkabitanga cyangwa nkakora gute? Yesu, Petero rimwe yaje kumubaza ati ariko ubundi twebwe bataye ibintu byacu byose tukagukurikira, amaherezo ni ayahe? Bigaragara ko n'abigishwa nabo bageragaho bakagira impungenge zo kwibaza ngo kugukurikira Yesu birimo iki. Njya ntekereza Yesu agiye gupfa, abwira Petero ati ngiye kujya i Yerusalemu, bamfate, bankubite, banyice. Njyewe njya mbyimagina gutya. Petero, Yesu aramubwira ati ndagiye. Hari akanya gato, hari hashize akanya gato, yari amaze kumubwira ngo ngusigiye imfunguzo, ngo guhereye none ntuzongera kuba Simoni, ahubwo ubaye Petero, ngo kuri wowe nzubakaho itorero. Ni nkaho Petero yari amaze kujya muri muda avuga ati aha ndagafashe. Ako kanya
Yesu atatangira kumubwira ati ngiye kujya Yerusalemu, bamfate bankubite banyice, noneho mpita nibaza Petero ari ngewe mbaye ndi Petero, bakavuga ati bamwice umuntu umaze kumpa imfunguzo, umaze kumpa cya cyubahiro. Petero ngira ngo ubwonko bwe bwahise buhagarara, atangira gushushanya Yesu yapfuye atagihari ukuntu byaba bimeze, yumva ntibivamo. Aho Yesu yavugiye ati noneho ku munsi wa gatatu nzuke, menya Petero atarabyumvise, ni imagination yanjye. Aho agaruriye akenge, ngira ngo agarura akenge yabazima, arabwira Yesu ati ntago byavamo, udahari ntago ibintu byavamo, none ibintu byo gupfa ntibirimo. Ariko abantu basize ibyabo bakurikira Yesu, bataye imitungo yabo bakurikira Yesu. Tujya tureba mu itorero rya mbere Yesu amaze kubasukaho umwuka wera, abantu baraje barahura buzuzwa imbaraga z'Imana, ngo bakajya bagenda bakagurisha ibyabo byose, bakaza bakashyira imitungo yabo hariya. Sindimo kuvuga ngo ugende ugurisha ibyawe, sicyo nshaka kuvuga. Icyo nshaka kuvuga no kuvuga ngo ese nawe hari ikintu wumva wareka ku bwa Yesu? Hari ikintu wasiga ku bwa Yesu? Yesu niba yarasize icyubahiro cyo mu ijuru cye, ubwiza bwe, niba Yesu yarasize bwa bwiza bwo mu ijuru yari afite, akaza ku bwawe, akabuta ku bwawe. Reka nkubwire, muri iyi minsi twebwe hano mu isi hari ibintu byinshi tujya twigomwa bitewe n'ikindi kintu dushaka kugeraho. Uyu munsi umuntu yigomwa ibyo kurya ashaka kujya kuri taye. Uyu munsi umuntu yigomwa kwinezeza no kwifata neza kugira ngo abashe kubona inzu yo kubamo, agafata credit umushahara bakajya bawutwara, akigomwa uwo mushahara we wako kanya gatoya kugira ngo abashe kubona ikintu cyiza kirambye kizamugera kuri byinshi. Mu buzima busanzwe twigomwa bimwe kugira ngo tubone ibindi. Gusevinga amafaranga bidusaba kwigomwa, gushora amafaranga bidusaba kwigomwa, kugira ikintu ugeraho cyose bigusaba kwigomwa. Umunyeshuri arigomwa, umuturage usanzwe ubyuka mu gitondo ajya mu murima we arigomwa bya bitotsi kugira ngo azinduke acyure umubyizi we kare. Ibintu byose bidusaba kwigomwa. None se mu by'umwuka byo, mu by'Imana byo bijya bitangaza, kuko rimwe na rimwe ibintu by'Imana dushaka kubibona ntacyo twigomwa. Dushaka gukura mu Mana nta kintu twigomwe. Reka mbabwire, iyo umuntu ayoborwa n'amarangamutima gusa burya aba ari umwana. Abantu bakuru bayoborwa n'ibyemezo n'ingamba n'ikintu biyemeje. Icyo kintu wakiyemeza ukagikora. Abantu mujya ku kazi ntabwo buri munsi mujyayo kubera ko mukishimiye, tubwizanyije ukuri. Iyo imvura yaguye bavuga uti haba byashobokaga ngo nkerererwe, wagira akanya nanjye nkaryamira. Ariko kubera yuko umaze kuba mukuru, kubera ufite n'inshingano, wigomwa bwa buriri bwawe bwiza wari ukunze, wigomwa bya bintu bimwe na bimwe, ugasigara uyoborwa na commitment, icyo wiyemeje kugeraho, icyo wiyemeje gukora, kikaba ari cyo kikuyobora utitaye ku byiyumviro byawe, kuri feelings zawe. Niko bintu byose bibaho muri ubu buzima. Urugo rwiza, gushaka mu rugo, umuntu wa undi mwakundanaga mukiri abakobwa n'abahungu mugashakana, ntabwo urugo rwanyu rusigasirwa na feelings ngo mu gitondo ngo ibyute ngo uramureba ukamubwira ngo yo ngo sheri ngiyo nkubonye ngo numva ngo sese urumeza. Wapi, ntabwo ariko biba bikimeze. Ntabwo uba ukiyoborwa na feelings, ahubwo uyoborwa na commitment, ubuyoborwa n'uko wiyemeje, ukavuga uti niyemeje kubaka uru rugo. Ibyiyumviro noneho bigasigara biyoborwa ahubwo n'icyo cyemezo wafashe. Ntabwo ibyo byiyumvira ari byo bikuyobora gufata icyemezo, ahubwo icyemezo wafashe cyo kubaka nicyo kigutera kwadjustinga n'ibyiyumviro byawe, ukavuga uti uno muntu namusezeranyije kuzabana nawe akaramata. None rero ugategeka mu mutima wawe, burya birashoboka ugategeka amarangamutima yawe ukavuga uti abandi bose simbareba, ibindi byose simbyitayeho, n'uyu. Amarangamutima yawe, feelings zawe nazo ukaziyoboresha kwiyemeza ko mu mutima wawe.
ni uko nguko ubuzima buteye, twigomwa bimwe kugira ngo turonke ibindi. Pawulo yari abifite byinshi cyane, yari afite icyubahiro, yari afite amashuri, yari afite inararibonye, yari umuntu wari ufite indamu nyinshi, ariko byose aravuga ngo niyemeje, narabyemeye bimbera igihombo kugira ngo ndonke Kristo. Uyu munsi kubivuga hari igihe biba byoroshye tubivuga nka gutya, ariko uyu munsi ku kazi kawe bakubwiye ngo nutihakana Yesu turakwirukana, uyu munsi umuntu mwashakanye akubwiye ati nutareka Yesu turatandukana, ni ikibazo gikomeye. Yesu akubwiye ati nkurikira, uyu munsi akazi wakoraga kareke, kari keza, wari umaze kugera ku rwego rushimishije, kareke uze ujye kunkorera iki, wabigenza ute? Aho ntiwatangira ku bantu batajya kuvuga bati wavangiwe, bagushajije, uburokore buragushajije, nawe ugatangira kuvuga uti reka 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 ntabwo nabura ubwenge, abana banjye se byagenda gute, urugo rwanjye se byagenda gute, ibintu byanjye se byagenda gute? Ko Yesu yasize ubwiza bwe n'ikuzo rye n'icyubahiro cye, uyu munsi wowe wasiga iki? Ko yabisize ku bwawe se, wowe uri tayari gusiga iki? Dusigaye dufite ikibazo cy'agakiza, gashaka kubona ibyiza byose Imana itanga, ariko kirengagije inshingano zose Imana itanga, kakatubwira ngo Yesu yarabirangije, tubayeho kubwo, ntabwo ari kubw'imirimo dukora. Aho turemeranye. Ariko duherutse kuganira, ijambo ry'Imana ratubwira muri Yohana aravuga ngo ikintu kizatwemeza yuko tuzi Imana koko, kikabyemeza n'abandi, ni uko twitondera amategeko ya Yesu. Amategeko ya Yesu rero ntabwo ari ngombwa ngo abe yanditse, si yayandi 10. Yesu yatanze amategeko yoroheje cyane, yoroheje cyane. Yarabanje aravuga ati ubundi ibintu ni bibiri, ni ugukunda Imana n'umutima wawe wose no gukunda mugenzi wawe. Arangije aza kugera aho arabyoroshye, aravuga ati murabizi, reka mbereke ukuntu standard zimeze. Ntugakunde mugenzi wawe gusa nk'uko wikunda, ujye umukunda nk'uko nagukunze. Urumva ntabwo nyine ntabwo aba ashaka, ntabwo avuga ngo aduhe urutonde rurerure. Ikindi cya kabiri aratubwira ati Umwuka Wera naza muhumure, azabigisha, azabashoboza, azabasobanurira. Uyu munsi twe tuyoborwa n'Umwuka. Amategeko twe dufite rero dusabwa ni ukwera imbuto z'Umwuka, kuko Bibiliya iravuga ngo uzera izo mbuto, uzera nta tegeko na rimwe rijya rimufata. Ariko kwera imbuto z'Umwuka bisaba kwigomwa, bisaba kureka ibyo wakundaga, bisaba kureka inshuti mwagendanaga, bisaba kureka ibintu wakundaga gutakazaho umwanya wawe ku bwa Kristo. Yesu yaje ku isi, baramuseka, bamucira mu maso, baramusuzugura, yanavuga abantu ntibamwemere, bakavuga bati Yesu wa muhungu wo kwa Mariya hari hepfo na Yosefu w'umubaji. Nawe wenda wagera aho abantu baseka bakavuga bati n'amashuri yize, n'akazi yari afite, no ku rwego yari agezeho, none da. Ariko ku bwa Yesu, uyu munsi reka ngusabe dutekereze ngo ko Yesu yasize ibintu, ubwiza yari afite bwose ku bwanjye, ko Yesu yasize ibintu byose yari afite ku bwanjye, njyewe niki nasiga ku bwe? Niki kintu nkunda adakunda nasiga ku bwe? Niki kintu se nkunda wenda nta nicyo gitwaye mu buzima busanzwe, ariko numva atari cyo Imana impamagarira? Wenda si icyaha da, gukora akazi si icyaha, kwiga ishuri si icyaha, kuba ahantu runaka, si gutura ahantu runaka si icyaha, ariko ugasanga ukabura bizi yuko Yesu aguhamagarira gukora ikindi kintu, ariko wenda kiragusaba kwigomwa hahandi wari uri, kiragusaba kwigomwa bya byiza wari urimo, kiragusaba kwigomwa bya bintu wari ugezeho. Ese nawe wabyigomwa? Ingororano rero irimo Petero yabwiwe na Yesu, yaramubwiye ngo ubwo wabisize byose ukankurikira, ikintu cya mbere ni uko harimo ubugingo buhoraho.
icya kabiri kuri iyi si harimo 100%. Amabwira abantu benshi bajya bafata ririya 100% bakaryitiranya n'amafaranga cyangwa n'amazu meza cyangwa n'amamodoka meza. 100%. Ubuzima Yesu yabayeho kuri iyi si nawe wabubaho 100%. Tubwiteho, tuburebe, tubumenye. Imbaraga zari muri Kristo Yesu nawe zakubamo. Ibitangaza Kristo yakoze natwe twabigenderamo. Ibigeragezo yahuye nabyo natwe twahura nabyo. Intambara yarwanye natwe twazirwana, kuko yaravuze ngo nkuko data yantumye nanjye niko mbatumye. Ntabwo Yesu yadutumye ngo tugende tugwize imitungo, ngo dukire, ngo tugire amafaranga n'amazu. Yesu yaradutumye ngo tugende dukore ibyo yagombaga kuba akora ari hano. Ibyo rero aratubwira ngo tuzabibonaho 100%, ariko tubone n'ubugingo buhoraho. Uyu munsi rero sindimo kuvuga ngo ntitugagire ibintu, ngo ntitugakire, ngo ntitugashaka ubutunzi, ko birakenewe. Ariko umenye ngo ujye uhora uri tayari uvuga ngo jyewe Imana imbwiye kubitanga, kubirekura nabirekura ku bwa Kristo. Nitugeraho rero tuzaba duhagaze neza, kuko tuzaba turi noneho intumwa mu cyimbo cye. Igihe cyose uvuga uti ibyo ntunze ndabifite, no kubishaka nabishaka, ariko Kristo ambwiye ngo birekure nabirekura. Nicyo kintu duhamagarirwa. Tubimenye yuko Kristo yasize ibyiza bye byose ku bwacu, kugira ngo natwe tuzajye tubasha gusiga ibyacu byiza twakundaga kubwe. Twebwe tuba tubifitemo n'inyungu nyinshi. Hari n'igihe biba bidusaba kureka bibi, kureka izo nzoga, kureka ibyo biyobyabwenge, kureka ubwo busambanyi, kureka ibyo bintu byose ni bibi. Nta nubwo ari byiza kubireka ku bwa Kristo. Noneho ni inyungu kuri twebwe ikubye kabiri, ni rya 100%. Njyewe nuko mbyumva. Kuba mbasha kureka ibyanjye byanyangizaga, byampombyaga byose kuri iyi si ku bwa Kristo, ni inyungu kabisa yikubye. Ariko noneho si ibyo gusa, n'ibindi nabireka ku bwa Kristo. Hanyuma abantu bagaseka, abantu bakancira mu maso, abantu bakantuka, abantu bakamvuma, ariko nzi ngo ni kubw'ubutunzi butagira akagero bwo kumenya Kristo. Amen. Imana iduhe imbaraga, Imana iduhe ubuntu bwo kubaho ku bwa Kristo. Imana iduhe ubuntu bwo kubasha gusiga bimwe byacu ku bwa Kristo, ibyarindamu zacu ku bwa Kristo, kuko Kristo nawe yasize ubwiza bwe n'icyubahiro ku bwacu. Imana ibahe umugisha, Imana iduhe ubwo buntu, kandi Imana iduhe imbaraga. Ribe isengesho ryacu muri uyu mwaka yo kubaho ku bwa Kristo.